Mugabasiki Comedy. Bashaka do. Kado. Kikunyumbara. We kadogo. We kadogo. We kadogo, wewe mvugisha, wagomba amasaha 24 utaramwumva. Ngaho. Urusa rwabaye ruragijyana. Kadogo. Mwajya mureka kuganuka ku muntu. Ewa agasuzuguro. Agasuzuguro kiki? Ndetse n'ibyo uri guhamagara None ninde? Kangwa kadogo izina ry'Imana. Wewe ugira ngo mpamagare nde boss? Uzi ko nagorwa koko izina ry'Imana riko Muri kadogo. Ndi kadogo ariko muretse kuzanzama mu byangombwa naguhaye kadogo ririmo. Ibyangombwa twari twaguze iki? Ibyangombwa naguhaye byanjye biriho amazina yanjye ibyo bikirangamuntu wigeze ubonamo ngo kadogo? Ngaho. Umaze guhaga umuceri, umaze kuwutumba, waje uribe uri kureba ibire ikirere. Eba we. Nibyo uri kubwira ngo kadogo? None ninde se none atari wowe? Hari undi muntu turi kumwe? Ntari. Gusa ako gasuzuguro ntabwo ari ariko katubyihorera. Ahubwo ako kamenyero kawe gufata umuntu ukamwita ngo ngo ka uri kumva n'uburyo aba ari gatoya cyane. Ka kadogo. Gato. Umva rero njyewe iyo mikino ntabwo kadogo. Wigeze ushaka guhangana nanjye? Wapi. Guhangana nanjye nko guhangana na leta. Ntaribi. Ibyo kumesa zirankweta ariko. Si uko umuntu azajya aza kukubwiriza wabuze akazi waje gukora. Ariko se nyine se uwo mukadogo uri kubwira ko atajyayo uwo mukadogo akaba atari kugenda ari he mubwira zose. Njye niwe ndi kubwira. Ese ndi kadogo gabasike original ibyo da ngo kaki. Ego gabasiki we ngo wagenda uzoze. Aza amahoro aboneke. Kongera kunyita kadogo uzambwira njyewe kadogo kirangamurangi ibyo bintu ntabiri. Uburyo nagushidikanyagaho buno ubusore buva he? Nakirukana agata kari kure yari. Buri serire na Nukingisha ingufuri shefu we bimeze bite? Ni sawa. Ndi kumva wivugisha ngo bagore iserire. Nanjye uri kubona nyine. Ndi kubona wagira uvuye mu isoko. Mu isoko Kigali ubundi kuyitoroka ariko ubwo nkubonye ndakeka nakitorotse ahubwo ndi gushaka akazi gutya nk'uwagataye wagira ni agatuma. Ese akazi ugashaka wese kujya mufasha iki? Nyine nakiraga ngo niba kaboneka ibintu byose byo mu Rwanda bizi guteka gukoropa uretse kumesa ibyayi n'ibyo ntazi ibyayi byo ba nyirabyo barabyimesera ariko ibindi bintu byose byo mu rugo gutya nibatiritonze nasudira. Baguha akazi ko mu rugo bahita bagukata kubitewe n'uko ibyo utabikora. Ntaribi ariko kumesa ibyayi se byarenza sex uri kumva rero kaboneka. Uzi ko kaboneka ubundi wagakoraga yabaye agiye ariko urabona bosi nyine aba yagiye mu kazi inahaba ahantu aba ari ariko bosi ahakorera ni nahaba. Ubwo bivuze ngo weho uri umupeti wa muno. Cyane. Ubwo rero ubwo akazi murakamba. Akazi ko wakabonye ahubwo waza nkajya gukoreka ahantu wazajya uba muri ino minsi amafaranga yo yawe uzayabona. Angahe ariko n'ubundi we ntabwo uri bosi ubwo bosi azanyipfira. None muzavugana nani? Wari wicaye aha ngaha? Ndimo nirebera gake gake. Ariko ca muri abakire, cyakoze narabemeye. Hari imbwa y'umubosi twakoranaga, iki numvaga nayikubita ifuni. Kubera iki? Najyaga kumva niyicare wenda cyangwa nibere nk'ahantu runaka, yakuma kumva sha kado ngo kado, nkumva na Urabona kuri kadogo cyangwa iryo zina ryawe? Ntabwo we nakubwiye izina ryanjye. Izina ryanjye ni Kabasi, ibyo bya Nibagiwe. Ariko muri abakire ariko. Nta mukire ubaho na nawe. Mbese papa ubundi akora iki? Ntabwo namenya ibintu akora. Njya kubona mbona azanye amafaranga ze, ibindi biba bingera. Iyo uzi ko wasanga yica abantu? Mbese si uko naburara cyangwa Nazagwa muri nyete. Gusa utekereza wowe ubu gutekereza. Nagwa muri nyete ni uko none. Wasanga Se akora mu biro cyangwa akaba akora hehe? Ibihe birose? Ushaka akora hose, akadobo mbaza byinshi. Kado. Kado. Ndeba gutyo se? We Kado. Kugira ndebe. Icyo ngicyo ndi kumva kiri guhamagara. Ndetse buriya hari undi muntu witwa Kadogeza hano mwazi karitsiye. Kado. Nawe ubwo ni wowe buri. Ni njye kiri guhamagara, kanze nkora ku buryo mpita nica umuntu. Kado. Ariko iyi mbwa nge ngo kado, nge ubwo bugoryi ntimuzajye mubunzanaho. Ibyo bya kadogo, nge amazina yanjye ni Gapasi. Ibyo ubwo bugoryi ntimuzajye mubunzanaho. Kukireba gusa buri kiza kwicara muri zino ndabyo ni izabo, ibyo bihanduza ugasanga byanahaneye ntacyo wabyo gusa. Ye. Mera mwana. Bimeze bite papa? Papa akaye byagenze bitera bamwirukanye ari kwibuka ngo mu Narinyishe, uzi ko usanze kiri cyari kiri no kwihagarika ari muri jaride. Ibi bigabo bitagira ubwenge, uzi ko uzi cyari cyarajambije nuko yakiyoje. We. Ntabwo uri ukasa hano se? Ni aho kinyuze se ndahazi. Yambaye ingofero y'umutuku Ihi. n'umupira w'umukara nyine. Ndi kumva ariko kinyuza. Ko uzi ko uriya ari papa? Ngo? Uriya ni papa, asanga yarashaka ko muvugana ku mafaranga azaguhemba nyine ku mushahara, none wowe mwivumbuye wese ubwo uzayabona. Ngo nyine akazi ndongeye ndakabuze. Gabasiki Comedy.